nkomeje kuguha ikaze kuri uyu muyoboro w'uburyohe bw'imyandiko ugukumbuza byinshi mu byo wasomye wasomewe cyangwa se wumvise biganirwa n'abakuboneye izuba bakagutanga ku ntebe y'ishuri nta handi wabisanga uretse nyine kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko yumvire nawe ibya Matama ya Bigega umugabo Bigega yabaye aho maze abyara umwana w'umukobwa Matama yari yavukanye Isaro mu ntoki ntiyabihagira uhirahira ngo ari mwake Mibambwe umwami w'u Rwanda atambagira igihugu acumbika hitwa Iremera rya Kanyinya mu gicuku gishyira inkoko Mibambwe yumva umwana urira ariko ntibamenye aho aririra Mibambwe arabyuka abaza abararirizi ati uwo mwana urira araririra he baramusubiza bati ntawe twumvise umwami ati nimujye kubaza abaje n'abashumba ko bamenye aho umwana aririra babajije barabahakanira umwami ati nimujye kubariza no mu baturanyi abo babajije bose bakabahakanira bati nta mwana twigeze twumva arira ubwo mugunga wa ndoba umugaragu wa Mibambwe yari yaragishishije inka mu bugoyi nawe yumva umwana arira abaza abagaragu be ati uwo mwana araririra he bati ntawe twumvise ati nimujye kubaza ku gikumba cy'inka abashumba barahakana bati nta mwana twigeze twumva arira bucya mugunga cyumva umwana urira ati sinakwihererana ibi bintu ngenyine ajya kubibwira Mibambwe agitunguka ku irembo arasuhuza Mibambwe ati nta kubaho ijoro ryeje mu gicuku gishyira inkoko numvise umwana urira ageza mu gitondo arira n'umunda cyamwumva mugunga ati nanjye nicyo cyari kinzanye ngo mikubwire nanze kwihererana ibyo bintu nabajije abantu bose twari kumwe ko nabo baba bumvise umwana urira barampakanira mbajije mu baturanyi barampakanira mpera ko mena ijoro nza kubikubwira Mibambwe ati dushaka uko twabona uwo mwana ati ndetse noneho ndumva yasaraye nta kibasha no kurira cyane nuko Mibambwe yohereza intumwa ahantu hose yohereza na mugunga aramubwira ati genda ushaka uwo mwana numara iminsi itatu utaramubona uzaze dushake ubundi buryo yohereza n'umuntu kwa kimenyi umwami w'igisaka ngo amumubarize aho uwo mwana yaba aherereye babibwiye kimenyi ati abami b'i Rwanda ntibaba bapfuye umwana burarizwa n'iki abana bino barabuhagira bakarira bakora nabi babahana bakarira intumwa iraza ibwira Mibambwe uko kimenyi yamusubije Mibambwe ntiyanyurwa buracya atuma undi kwa muzora umwami wo mu ndorwa nawe agiye kumusubiza ati Mibambwe ni umusazi abana bose bo mu gihugu cyanjye ngenzura igihe baririra babwiye Mibambwe uko muzora yamusubije arumirwa ariko ntiyashirwa buracya atuma kuri Rumanyika umwami w'Ukaragwe kwa murangire aho uwo mwana yumvise arira aririra Rumanyika aramusubiza ati mbese uwo mwana arira ubwe buryo ntarira nk'abandi bana ati sinabona icyo musubiza Mibambwe abonye abo bami bose batamubwiye neza ibyo uwo mwana urira ahamagara abagaragu be bitwaga indongozi arababwira ati nimujye kunshakira aho uwo mwana aririra dore mbohereje muri umunani nimujyane na mugunga abagaragu baragenda bagera kwa Bigega bararamukanya baramubaza bati ntiwamenya aho umwana aririra muri iki gihugu cyanyu ati umwana urira n'uwanjye yanze kuvamo umwuka naho ubundi agiye gupfa rwose umwana umaze icyumweru cyose arira mugunga ati se ntiwamenye ikimuriza Bigega ati n'Isaro yavukanye mu ntoki ntihabe hari uwari mwaka bukeye bagiye kumwuhagira Isaro rigwa hasi inkoko irarirya umwana ubwo ararira bagiye kwica inkoko ngo bari yake umukara urayimira bagiye kwica umukara imbwa irawumira bagiye kwica imbwa ingwa irayimira bagiye kwica ingwe intare irayimira bagize ngo bice intare imbogo irayimira bakurikiye imbogo ngo bayice inzovu irayimira nuko inzovu yigira mu ishyamba mugunga abaza Bigega ati iryo shyamba se muza aho riherereye Bigega ati turahazi ariko twese turaritinya nta urigeramo mugunga ati duhehe ujya kuri twereka Bigega ati ko muri bake mugunga ati ntacyo bitwaye mugunga n'indongozi baragenda bageze mu ishyamba batangira kuritema bararitwika inzovu iravumbuka ihunga bayihurizaho amacumu barayica barayibaga bayikuramo ibyo yamize byose na rya Saro mugunga ararijyana agitunguka kwa Bigega bavugiriza impundu icyarimwe mugunga aragenda ahereza umwana Isaro umwana ahera ko arahora ahereza mugunga amaboko mugunga aramuhagatira amuha amata umwana kiramarira Bigega ashima mugunga n'indongozi amutuma kuri Mibambwe ati guhera ubu tubaye inshuti kandi umenye ko abami b'i Rwanda barusha abahandi ubwenge ngibyo ibya Matama ya Bigega umwana wavukanye Isaro mu ntoki mukomeze muryoherwe n'uburyohe bw'imyandiko